Mwiriwe neza abakunzi ba DMPTV bahaye ikaze muri aya makuru mugiye kugezwaho nanjye Patrick Udahemuka. Ingingo z'ingenzi muri aya makuru y'Ikinyarwanda ni izi zikurikira: kuba amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro atanga impamyabushobozi mu cyiciro cya mbere cyangwa diploma mu ndimi z'amahanga. Bamwe mu banyeshuri biga mu ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro mu kigo cya IPRC Kigali bavuga ko babibonamo imbogamizi. Anne Sabine Mukunzi yaduteguriye inkuru irambuye. Kuba amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro atanga impamyabumenyi z'icyiciro cya mbere cya kaminuza cyangwa se diploma mu ndimi z'amahanga, bamwe mu banyeshuri biga mu ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro rya IPRC Kigali ibi babibona nk'imbogamizi, cyane ko iyo bageze ku isoko ry'umurimo basabwa impamyabumenyi zisumbuyeho, bityo bagasaba ko ubuyobozi bubishinzwe bwagira icyo bukora. Kuba hatanga AE ngiye uko mbibona mbibonamo nk'imbogamizi nyinshi, bitewe n'uko iyo tugiye ku isoko ry'umurimo hari igihe tugenda bakatubaza ya A0. Nuko usanga kenshi ku isoko ry'umurimo bibanda cyane ku impamyabumenyi z'ikirenga iriya izwi nka A0. Icyo nasaba ubuyobozi ni uko batuvuganira bakadufasha kugira ngo natwe tubashe kujya tujya mu bandi b'engineer, kuko njye ni civil engineering, nkaba nabasha kujya mu rugaga rw'abikorera rw'abengineer kugira ngo igihe n'igihe nanjye nshobora gutangiza my own company. Gusa kuri iki kibazo umuyobozi ushinzwe imyigishirize n'ubushakashatsi muri Rwanda Polytechnic amara impungenge aba banyeshuri ko bashonje bahishiwe, dore ko iyi gahunda yo kongera ireme ry'izi mpamyabumenyi isanzwe ihari, gusa ariko bizakorwa n'ubundi mu murongo wo gutanga inyigisho z'imyuga n'ubumenyingiro. Gahunda yo kuzamura tukava kuri diploma and advanced diploma tukajya kuri bachelor of technology even in a masters of technology. Ikigenderewe cyane si ruriya rupapuro ubona, ikigenderewe no kuzamura ubumenyi n'ubushobozi buhabwa abanyeshuri, ariko bikazahita bikemura n'ikibazo mu bijyanye n'akazi, kuba bavuga ngo bafite degrees iri hasi ugereranije n'iziva muri za kaminuza. Ariko turashaka nubwo tuzazamura tuzaguma muri wa murongo wo kwigisha ubumenyingiro. Kugeza ubu mu Rwanda habarirwa amashuri atanga inyigisho z'ubumenyingiro agera ku 8, ari nako yose atanga impamyabumenyi z'icyiciro cya mbere cya kaminuza izwi nka diploma. Anne Sabine Mukunzi, DMPTV. Imbogamizi mu banyeshuri. Aha twaganiriye n'abanyeshuri biga muri IPRC Kigali, abiga mu masomo y'igihe gito mu ishami ry'amazi aribyo bita plumbing, batubwira imbogamizi bahura nazo. Ni inkuru twateguriwe na Nyirabasabose Odette. Twiga mu ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro kuko tubikunze kandi tubishoboye. Ibi ni ibihamya n'abana b'abakobwa biga muri IPRC Kigali, bakaba batangaje DMPTV ko usibye no kuba babikunze na nyuma yo kwiga bazajya ku isoko ry'umurimo kimwe na bagenzi babo b'abahungu. Ni nyuma yuko kugeza umunsi wa none hari abakivuga ko hari amasomo cyangwa akazi bitari iby'abakobwa, ariko ubwo twagiraga mu iki kigo twasanze atari ko bimeze, tukaba twaganiriye na bamwe muri bo. Nahisemo kwiga ubumenyingiro, mbanumva ari ibintu nkunze cyane ko bigezweho ku isoko ry'umurimo. Rero mbanumva ari ibintu nkunze cyane kuko bihesha agaciro uwo ndiwe, cyane nk'abakobwa, kuko mu gihe cyahise abakobwa ntabwo twahabwaga agaciro ko kuba twakwiga ibintu nk'ibi, wasangaga badusunika. Uruhande rwanjye ntabwo bingora kuko nabyihitiyemo, ntawabimpase. Kuva niga turunkomeye nyine ni ikintu nifuzaga mu buzima bwanjye buri imbere. So ndumva byagora umuntu babihitiyemo cyangwa babisunikiyemo, ariko njye niyo byamvuna sinabyumva kuko nabyihitiyemo kandi ndabikunda. Nigira kandi ni nabyo mfatamo ko nzatera imbere, ari byo muri make ni ryo shingiro ryo gutera imbere mu hazaza hanjye. Numva rero guhatana nzahatana, kandi kuko mbikunda tunabyiga neza bizacamo duhatane, kuko kuri ubu nta mukobwa nta muhungu cyakora nawe wagikora, kuko ntabwo twiga bamwe basohotse abandi bari twiga ibintu bimwe kandi uburenganzira burangana. Byongeye gushimangirwa kandi n'umwe mu barimu babo akaba n'umuyobozi uhagarariye abarimu mu ishami rya ICT. Nitwa Donatien Sabushimike, nkaba ndi umwarimu muri IPRC hano, nkaba ndi n'umuyobozi w'ishami rya ICT. Kugeza ubu nyuma ya IPRC nta ka particulier yavuga ngo hano ahubwo barabuze,
turafite biga mekanike turafite biga ubwubatsi turafite biga gusudira no kubaza yego barahari muri domaine zose ngo kugira ngo baritinyutse ni bayende baba n'abakeya yaba ari kwa ntabashwa no ntabaza nta kindi aho bango yabagezemo barafafana n'abandi bose rwose nta bivuze ko mu ishuri igihe bambaye umuhungu nkarebonye ko je muri gato cyo bahemba nagiye bona ko babaye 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 bambere so bomba hari performing neza kandi uwinjiyemo wese akabikora bikunze akabiha umwanya biragenda ntabwo biri bezi kuri jenda cyane ngo utari umuhungu biragoye kuko niba umukobwa ashaka gufungura ipine y'imodoka ashaka gufungura moto y'imodoka akayihambira akanya akayihambira sinumva icyo cyamugora kirenze icyo ni nyuma y'uko leta y'u Rwanda nayo yashyizemo imbaraga mu guteza imbere abakobwa ndetse n'amasomo yo kwihangira imirimo. Nyereye ko imyuga yiga n'abahungu gusa ariko mwabonye ko n'abakobwa bo muri IPRC Kigali nabo bashoboye. Mu gihe leta y'u Rwanda ishyize imbaraga mu guteza imbere amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro, ibi bijyana n'umuvuduko ifite mu kugabanya umubare w'abadafite akazi. Bamwe mu banyeshuri barangije mu ishuri ry'ubumenyingiro rya IPRC Kigali badutangariza ko banenga mu kw'imishinga yabo bakora igihe barangije kaminuza idahabwa agaciro. Ni inkuru twateguriye kandi tugezwaho n'Uwingabire Yannick. Mu gihe leta y'u Rwanda ishyize imbaraga mu guteza imbere amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro, ibi bijyana n'umuvuduko ifite mu kugabanya umubare w'abadafite akazi, bamwe mu banyeshuri barangije mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro IPRC badutangarije ko banenga mu kuba imishinga bakora barangije kaminuza idahabwa agaciro. Uyu ni Sengiyumva William, umwe muri aba banyeshuri barangije muri IPRC Kigali. Ukoze proje nziza, barayikunda bakaguha amanota. Ikindi kintu mbona kiba wenda kitameze neza ni mu buryo kizira proje zikora abanyeshuri bakora proje zikabaho ngaho bikamera nk'aho bibitswe cyangwa se bikamera nk'aho bira bintu bidahawe agaciro. Abanyeshuri kandi bakomeza basaba ubuyobozi bishinzwe ko bwagira icyo bukora bityo iyi mishinga ishyirwa mu bikorwa mu rwego rwo kwiteza imbere ndetse n'igihugu muri rusange. Ubushobozi zira proje zigabona fund zigashyirwa mu bikorwa by'abitekerezo abanyeshuri bafite bakabifandinga zigashyirwa mu bikorwa zira proje zagira akamaro kuri sosiyete ndetse n'abazikoze ba nyirazo zikabagira akamaro. Ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Rwanda Polytechnic, Dr. Uwamariya Valentina, umuyobozi wungirije ushinzwe imyigishirize no guhanga udushya, avuga ko bafite gahunda yo guhitamo imwe mu mishinga myiza y'abanyeshuri ndetse bakanayiha ingufu. Ko tugiye gushyiraho umurongo wo kuzajya dutoranya muri ya mishinga abanyeshuri bakoze barangiza, tukareba ikigero iriho noneho tukazayiha n'ingufu ku buryo wa mushinga umunyeshuri yakoze arangiza wazanamubyarira inyungu mu gihe kizaza. Turi gukorana n'abantu benshi batandukanye na Minisiteri y'Uburezi irabishyiramo ingufu, ni ikintu dushyize imbere. Ubuyobozi bwa Rwanda Polytechnic buvuga ko bugiye gushyiraho icyo bwise Creative Lab. Iyi ikaba ari programme izajya ifasha aba banyeshuri mu guhuza imishinga bakora basoje amasomo yabo no kwibyaza umusaruro. Njye ndi Annick Uwingabire, DMPTV i Kigali. Abanyeshuri bafashwa na leta bishimira inkunga bahabwa aribyo twita buruse, bavuga ko abafasha mu myigire yabo. Iyi nkuru irambuye turagezwaho na Iradukunda Yves. U Rwanda ni kimwe mu bihugu byo muri Afurika bihagaze neza mu byerekeranye n'iterambere. Ugereranyije n'ibindi bihugu, u Rwanda ruri gutera imbere byihuse cyane ku buryo bugaragarira buri wese. Ibyinshi kuri iri terambere bishingiye ku burezi butangwa ku buryo bworoheye buri munyarwanda. Leta y'u Rwanda iri gufasha abayituye bato kwiga mu buryo buboroheye cyane. Uburezi bw'amashuri 9 years education n'uburezi bw'amashuri 12 aribwo 12 years education na amashuri yashyizweho na leta ngo afashe abanyeshuri bakiri bato badafite ubushobozi buhagije bwo kwishyura amashuri ahenze. Iki ni ikigo cya Gatenga, kimwe mu bigo bya 9 years na 12 years education, aho twatembereye tukanaganiriza bamwe mu banyeshuri n'abayobozi. Batubwiye ko uburezi bwa 9 years na 12 years bwabafashije cyane kuko nta mikoro ahagije bari bafite, ariko bakabasha kwiga nk'abandi bitabagoye. Si ibyo gusa, twageze no mu mashuri ya kaminuza aho abatsinze amasomo neza bahabwa inguzanyo bakabasha kwiga ku buryo butabasaba amikoro menshi. Aha ni muri kaminuza ya IPRC Kigali
ahari abanyeshuri biga bishyurirwa na Leta y'u Rwanda mu masomo yabo. Batubwiye uko kwiga biborohera kubw'inguzanyo bahabwa na Leta. Uyu ni Kabano Aimable yiga mekanizme. Ubuyobozi bwa Leta buradufasha cyane nk'abanyeshuri biga ngaha muri kino kigo, kuko hari byinshi badufasha, batwishyurira amafaranga y'ishuri, amafaranga dufata nka bourse, aya mafaranga akaba dufasha mu bikoresho twifashisha hano ku ishuri, byaba ibikoresho byo mu ishuri cyangwa se ibyo mu buzima busanzwe by'amasuku atandukanye, kandi tukabona bidufasha mu myigire yacu kubera ko. Naho Ngago Pierre wiga mu mwaka wa mbere Production and Manufacturing yatubwiye uko ushobora kubona bourse ya Leta. Kugira ngo ubone scholarship ya Leta urabanza kwa applyinga, mara kuyibona ukaza registeringa, mara ku registeringa amasomo yatangiye, kuvuga ngo bo barakwishyurira igihe uzarangiza ishuri, noneho wabona akazi ugatangira ukabishyura. Nubwo ibi byose byoroheye abanyeshuri, haracyari imbogamizi ku banyeshuri barangije ku byerekeranye no kubyaza umusaruro ubumenyi baba bamaze kugira. Kubona igishoro biracyagoranye cyane ku banyeshuri, ku buryo benshi badakora ibihuye n'ibyo bizi. Gusa icyo kibazo nacyo Leta y'u Rwanda ivuga ko iri kucyigaho, vuba bidatinze kirakemuka. Mwabibonye rero uburyo u Rwanda rurimo rurafasha abanyeshuri rubaha inguzanyo rukabafasha kwiga neza bitabagoye, nk'uko twagiye tubereka muri za 9 years, 12 years kugeza hano muri universite. Abanyeshuri bimo baratera imbere cyane, kandi nibyo bimo biratuma u Rwanda rutera imbere mu buryo bwihuse. Kiganiro mwari kumwe nangira Tukunda Yves muri DMPTV. Mu gusoza amakuru yacu kandi turavuga ku birebana n'amacumbi muri IPRC Kigali, abanyeshuri bishimira uko babayeho mu kigo. Inkuru irambuye turagezwaho na Ishema Rwibutso Jemima. Buryo urara heza n'ubuzima buba bwiza. Twasuye abanyeshuri biga amacumbi yo muri IPRC Kigali batubwira uko babayeho. Abanyeshuri bishimiye ko kurana byacitse burundu, kandi aho kurara nta kavuyo kakihaba. Buri njyewe rero kwirarana babona ari byo byiza. Habayeho kwiyongera kw'isuku cyane tucyana, kenshi waba usanga hari umwanda mwinshi nta suku ihari, ariko ngo kuba buri wese asigaye yirara yamenye ko panga tutametize iwe hakuma hari isuku mu mashambo turaramo. Abayobozi b'ibyumba chef cyangwa chef de dor no batubwiye ko biborohera kumenya amakuru hagati y'abo babana. Chef de dor bidufasha kumenya abantu baryamye mu cyumba, umubare wabo, ese nibande, ariko mbere bakirarana ntabwo bapfaga kumenya umuntu aharara cyangwa umenye uwo ari we, umenya abantu bari muri doro ukontrola. Rero ubu ngubu biradufasha cyane. Umunyeshuri ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri nawe yatubwiye icyatumye bafata ingamba zo guca kurarana burundu. Ibyo koko byarakozwe muri uyu mwaka nyuma yuko hagaragaye ikibazo cy'igituntu muri iki kigo gitewe n'umubare mwinshi w'abanyeshuri wagaragaraga mu macumbi, kaza kuba gufata ingamba zo kugira ngo umubare w'abanyeshuri bari mu cyumba ugabanuke no gukwirakwiza n'izo ndwara nabyo biveho. Icyo ni kimwe mu byatumye izo ngamba zifatwa. Ikindi mu byatumye izo ngamba zifatwa zo gukuraho ibyo kurarana ibijyanye n'amasuku, kuko iyo barebaga umubare w'amadushe bafite, ubwiherero bafite, n'umubare w'abanyeshuri bari mu kigo, bashatse uburyo babisanisha kugira ngo niba ibyo ngibyo ari bike n'umubare w'abanyeshuri uza kuba muke kugira ngo mu kigo waze kubamo n'isuku. Izi ngamba nubwo zafashwe, haracyari ikibazo cy'ubuzima bukakaye bwo kuba hanze y'ikigo ku banyeshuri badafite amacumbi. Murekatete Alphonsine ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri muri IPRC Kigali yatubwiye icyo abanyeshuri badafite amacumbi bateganyirijwe. Hari gahunda ihari mu kigo, urahari kuzabubakira, ntabwo ndamenya ngo ni ryari bazabubakira nonaha, ariko hari gahunda irahari yo kubaka andi macumbi y'abanyeshuri yaguye. Aha turi akaba ari ku macumbi y'abanyeshuri biga muri IPRC Kigali. Nk'uko mwabibonye rero harakeye kandi harasa neza. Twibutse Shema Jemma, DMPTV i Kigali. Mwakoze gukurikira amakuru yacu, nakagaruka kuri DMPTV. Ciao.